kubona vava ntuza Dr. M koko akunda vava ntabwo amukunda ntabwo amukunda ahubwo ni views amushakaho ni izina ni hiti aramushakaho hiti ntabwo amukunda nk'urukundo rwa fiance rw'umuntu uzaba umugore ku mugabo dore imbogo yabifashe biri serious yabifashe serie ariko mwe ni technique hiti nk'umuyo umwe mu bayobozi b'ibitaro kuko PR uri umuyobozi ushinzwe itumanaho ibona indwara arwaye bamwe baravuga bati ku munsi w'ejo tariki ya 15 yarasezerewe aratahageze mu ageze mu nzira ataragera mu rugo nanone indwara iramugaruka agaruka kuri hospital byaba ari ukuri ayo makuru kugeza ubu ngubu natwe aho ngaho ntabwo tuyazi yego ubuzima arimo uyu munsi cyangwa etarimo ugereranyije uko mwamwakiriye nuko ameze uyu munsi wa none urabona itandukano rimwe ari irihe ugereranyije uko twamwakiriye nuko ameze uyu munsi iyo umuntu arebye abona ko ari kugenda afata imbaraga gake gakeya abavuga ko vava dore imboga arimo kwirwaza wabwira iki abavuga ko arimo kwirwaza abavuga ko arimo arirwaza nuko mbona ntabwo yirwaza ahubwo kurwara ararwaye kurumva iyo ni iyindi nkuru twazumva ejo ngo bitaro bya Kibogora ngo dore imboga yabuze amafaranga yo kwishyura ibitaro ukurumva ibihumbi 10 ni VIP ntabwo mituweli iri buhafate icyo mituweli iri bufateho ni kimwe urumva mituweli yafata ubuvuzi ariko urumva niba agiye no mu cyumba kiri VIP ubwo arafata n'imiti iri VIP mbere hazaga indorerezi cyane indorerezi mu matora uzana natashye zarashimye indorerezi zaratashye zarashimye zaravuze ati twabera u Rwanda rutweretse amatora urambabare wavuze ibindi nuko inka zahawe abanyakarumuna gusa b'abahanzi kandi yaravuze ngo azatubwira abanyabugesera ntabwo rero bivuze ko turi abanyabugesera twese uriya hari umunsi azaturuka i Kigali yerekeza Bugesera mvuga nti hari ijambo ushaka kukubwira nyakubahwa mukuru w'igihugu CTU ninyemerera CTU urayizi ariko uzi ko buriya mutabazi ashobora kwiyamamaza akabona amajwi aruta ya Philippe bitewe n'impamvu ariko ikibazo ngo twakwibaza ngo bitewe n'impamvu yabona amajwi cyangwa se ibyangombwa bituma yiyamamaza niba dosiye y'ikinyinyi itarageze muri sisiteme ya RIB nawe uri umugome akantu kagariye ute agaki akantu k'ikinyinyi kaje gute nabare byagiye arabyivugira ariko uyanditse n'igitabo na kinyinyi yayishyiramo kwirukanwe se yewe ngo kugira ngo hafungwe kazungu hafungwe Victoire yewe data yarabivuze ntiyabivuze yarabivuze kandi yabivuye ku kiganiro n'icano yacu rero buriya nge ntabwo ndi mutabazi uzamubwire ngo waba wibuka ibyo munsi Gesera yavugiye ku kabaya akaba ariwe arabizira uyu munsi iryo jambo waryumvise vuga uziga umunyarwanda yabyaye umwana mwita nde vuga uziga Victoire ni umunyepolitiki ntibigutungure ko mu gitondo ashobora kujya gutya akandikiranye kwa perezida wa repubulika akavuga ati nyakubahwa nacumuye ku mana nshumura no kuri mwebwe nyakubahwa mukuru w'igihugu mbasabye imbabazi nta muntu utava ibuzimu ngagiba umuntu mutabazi rero nawe hari aho yahoze ariko yavuyeyo ubu ni muzima ijambo uvuze rirumvikana ndabyumva cyane mutabazi uramuzi wo muri covid njye muzi ikinyinja muri covid nta buzimu mutabazi nawe ndamuzi yambara ibibaro by'abasilamu mutabazi kuri bani yahe waba umuzi afite akabenzi keza cyane mutabazi kuri bani yahe uramuzi mbo umubwire uti mutabazi uko umuriro we wazimye muri icyo gihe n'uwa Victoire ushobora kuzaza kuko bitari ibyo twaba dushaka kuryanisha abanyarwanda kandi atari byo yego icyo kintu wacyumvise neza cyumva cyane pastor imbabazi zagendereye mutabazi kiriya gihe zikamugeraho nizo twohereje kuri Ingabire Victoire banze ntege amatwi nyumve neza nk'abanyamakuru mujye mugerageza kunga abanyarwanda no guhuza abanyarwanda ntimukaryanisha abanyarwanda wabyumvise neza ndakumva cyane yegere Dr. Frank Habineza inama amuganize ave inyuma ya Ntagandabere na Rimetre Ntagandabere nari ariko umuntu wabuze ubushaka umuntu w'umugabo muzima nka Ntagandabere nari utagira umugore ahubwo uriya no kudemana
patadima ndetse na gatatu turashoje ikiganiro ndagishoje njewe oya ndabyanze cyewe ntabwo turasoze nge ndagisoje none se ubwo wombwe warukimbira mutabaza Muranzi, yes, you know me, it's your boy P. Onika says, "Wacha kama suza, mwana mugisha kandi ikomeze ibarinde." Aujourd'hui, tout de suite à ce moment, à 10h, je suis avec mon père, mon cher ami, Pastor Claude. Changa se Pastor Claude. Pastor, amahoro amahoro. Amahoro y'Imana. Yes, ashimwe mukozi w'Imana. Yes, ahimbazwe Imana. Urakomeye. Ndakomeye. Akurasa neza pe. Uruhanga rwa ruhehe mu rero ndubonye imbere yanjye ndavuga ni imana yararemye pe na urasa neza urya rukuni imana nguva ngo bakobwa beza ibaremye kuwa mbere yego wose kuwa mbere gusa yakoremye ku isabato ni byiza nibyo gikundiro imana ihabwa icyubahiro tohora tuyiha icyubahiro umunsi kundi uko bukiye nuko bwije dushimira Allah Allah vuga ngo Allah Allah inshallah inshallah alhamdulillah amin Pastor Mbagashati keza menyamata bari kugabura hawo batagabura mu Rwanda hose si yose iragabura kandi yuvuga tumugora aragabura ntuvuga inyamata ko ntabwo ntunzwe n'abaturage ntunzwe no urugo rwanje urugo rwanje rutihaguruke ntaruhaguruke rutahagurutse ntabwo byagira yuvuze ngo nyamata baragabura nyamata ni byiza ni ndatuye Mugesera ariko ntabwo sokuva ngo nyamata iragabura ko nyamata singaburira yego kandi njyanye n'amafaranga guhaha ntabwo babimera ubuntu igitoki niba kimera ubuntu ibijumba niba bimera ubuntu imyumba ati niba yimera ubuntu umuceri niba wumera ubuntu isukari niba yimera ubuntu urumva rero buri kimwe cyose ni cash money vuga ngo mama wanje aragabura eh ariga mugore wawe mama wawe se ni ungaburiye eh mama wawe eh eh okay nazo mubyeyi wanje ndamukunda cyane uko nawe uri papa wanje imana ishimwe so pastor turi kubyina insinzi insinzi y'umukanda wa RPF inkotanye ni His Excellency Paul Kagame. Ndetse kana uri muri kwibyina. Na uri kwibyina? Niyo yonyine se. Niyo yonyine. Insinzi se? Eh. Hari insinzi se yonyine se. Abadepite se. Ho ni insinzi. So ubwo turishimira insinzi ya chairman wa RPF nyakubahwa Paul Kagame. Akaba na president. Rega ni na president buriya yiyamamazaga ari na president w'igihugu. Yego. Kubera yuko yaratatanga imihoho. Urumva yo hagira undutsinda yari kuzamuhereza ifunguza akamuhereza ibitabo byi akamuhereza itegeko shinga akamuhereza buri kimwe cyose iyo hagira urutsinda n'urugero nkuko n'umuri kuko n'undi ababurana ari babiri umwe abayigiza nka rero buriya yiyamamaza kari president wa republika ubu noneho nta wundi bahiganwa hategerejwe kuza umunsi wo kurahira ariko kandi it's okay hanyuma tukiri ku murongo PR wa hospital kibugura arampamagaye okay mama ubwo ndumva dore imbogo karame PR hello yego nyako wa PR turavumva noneho bwana PR wa hospital kibugura tubanje kugusuguza ni ku kaze TV Rwanda no kuri 525 muri rugendo turimo dufite umustare witwa Vavajuru cyangwa se ukunzwe kwitwa Doribogo wavuye Kigali wabaga Kigali Remera nyuma yaho aza gufatwa ngo n'indwara twe tutazi aza muri hospital ya Kibogora aho bivugwa ko ngo haje kuvugwa ibinyamakuru bitandukanye bivuga yuko atabarizwa ko nta bushobozi afite koko iyo ubona ari mu bitaro nta bushobozi afite murakoze cyane nkuko mubivuze uwo muntu yamufite yego hano muntu uza mu bitaro ariko ibijyanye n'ubushobozi yo iyo ni ipote avuga ko n'uburenganzira bwe bahita tujyaho cyane kuko akazi kwa muganga baba bagomba gukora ni akazi ko kuvura kandi bakavura batarobanuye yego ntabwo rero bavura bagendeye ngo uyu muntu afite ubushobozi cyangwa ntabwo afite ni ukuvuga ngo umurwara mutaje muba mugomba kumwakira kuko ikibanze kiba kwa muganga ni ugutanga ubuzima ntabwo ari ugushaka amafaranga yego ni ukuvuga rero ubu amakuru dufite kugeza ubu uwo muntu turamufite kandi ararwaye
nk'umuyo umwe mu bayobozi b'ibitaro kuko PR uri umuyobozi ushinzwe itumanaho ibona indwara arwaye bamwe baravuga bati ku munsi w'ejo tariki ya 15 yarasezerewe arataha ageze mu nzira ataragera mu rugo nanone indwara iramugaruka agaruka kuri hopitali byaba ari ukuri ayo makuru kugeza ubu ngubu natwe aho ngaho ntabwo tuyazi yego ahubwo umuntu ushobora kuba yaratangaje yuko ibitaro bishobora kuba byarasezereye umuntu abantu bakoramo cyangwa abakozi bakaba batabizi ayo makuru ntabwo z'ahantu yaba yarayakuye ni uko kuko umuntu yagera aha ngaha turacyamufite kandi ari mu bitaro rero byo kuvuga ngo yaba yaratashye ayo makuru ntabwo ariyo ntabwo ari ukuri uwabitangaje yarabeshye yego hari umukobwa cyangwa umudamu witwa Fina wavuye hano bajyanye bagira na Kibogora hopitali kumurwaza agarutse ageze kuri cano yitwa Urugendo TV yaravuze ati twahageze abaganga baravuga ngo kuki mutuzaniye umupfu ku bitaro kandi yarwaye gutya akagingana gutya yabaye umupfu kubera iki ayo makuru hari umuganga batinyuka gutangaza amagambo nk'ayo ayo makuru aba yavuga ntabwo tuzi ahantu baba yakuye ni barutwitsi ni ugutwika bya bindi bavuga ngo ni ugutwika nakubwiye ko twebwe kwa muganga icyo tuba dushinzwe ni ukwakira abarwayi bose tutarobanuye yego kandi mu nshingano z'abaganga ntabwo ushobora kuba wakwakira umuntu ujye kuvuga ngo uyu muntu ni umupfu niyo mvugo urimo gukoresha kwaba ari uguhahagura umuntu ushobora kuba amuzanye akumva ko umuntu azanye nta butabazi ari buhabwe cyangwa se atari bwitabweho ngo abe yakira ibyo bintu rero ntabwo kwa muganga bakiriye umupfu bakiriye umuntu ugihumeka kandi bafite kuba bagira ikintu bafasha akaba yakongera akamera neza nubwo atari ameze neza amena dusoza tubareke kwa muganga mugira akazi kenshi bwana PR dusoza hari uyu iyo ubona ubuzima arimo hari mu giswahili baravuga ngo hari ubuzima arimo uyu munsi cyangwa etarimo ugeranyije uko mwamwakiriye nuko ameze uyu munsi wa none urabona itandukano rimwe ari irihe ugeranyije uko twamwakiriye nuko ameze uyu munsi iyo umuntu arebye abona ko ari kugenda afata imbaraga gake gakeya yego kandi biragaragara yuko tuzamuvura agakira binahereye yuko n'indwara arwaye yaragaragaye ariko iyo ndwara nayo ntabwo twebwe dufite uburenganzira bwo kuyitangaza yoya ni nyir'ubwite kubera yuko nyir'ubwite niwe ufite uburenganzira bwo kuba yatangaza iyo ndwara arwaye abishakiye yego cyangwa akaba atayitangaza kuko ibyo bitegeko rirabibuza n'umuganga ari umuganga ntabwo yemerewe kuyitangaza yego ibyo umbwiye na n'umuyobozi wawe w'ibitaro Dr. Bernard twaravuganye arambwira ati kurwara ararwaye ariko nta ndwara itakiriye hano tikereka ati transfer turazohereza iyo tubona ko biri ngombwa ariko ntabwo biri ngombwa ku buryo twatanga transfer wowe hari uwitwa Dr. M yavuze ko ngo Dorimbogo yasabye ko bajya muri Faisal bagahabwa transfer ya Faisal urabona bikiri ngombwa ko bahabwa transfer cyangwa se Imana izakora igitangaza aho ngaho Kibogora bo ni ukuvuga ngo kuba twarabonye indwara yego twebwe turacyari kumuvura ntabwo twemeza ko yatunaniye ku buryo kumuvura twavuga ngo yatunaniye twebwe turi kumuvura nibaduhari ibyacu bareke tumuvure kandi twizeza ko bizagenda neza nta kibazo gihari bwana PR reka tugushimire kandi murakoze kuduha amakuru uri public relation mwiza cyane n'abandi bose bajye bamera nkawe turabashimiye kuri hopitali Kibogora yego namwe murakoze asante sana PR bwana P unika iyo ni public relation wa hopitali ya Kibogora genda mwumva cyane reka dukomereza tuze kujya hariya nyuma vuva dore imbogo hari inkuru yasohotse ku rugendo igaragaza ko arwaye yego abantu benshi baravuga bati ni ugutwika agatambaro hafi sha ntihanagure ati ni ugutwika ngo ntarembye yego pia turamwumvise wa hopitali ya Kibogora kuri Pastor Claude mbere na mbere
urwe bwa Vavadori Mbogo ubona gute wabwakiriye ute? Mbo byatangiye ubumva abavuga bose basa no gutwika ariko noneho iyo ndebye urumva ko bati ararwaye ariko uko twamwakiriye urumva ndabaje nti ugeranyije uburyo yakiriwe muri hospital ya Kibogora n'uyu munsi wa none urabona bihagaze biti ati ukomo n'uyu munsi biraruta uko twamwakiriye yego ati kandi twizeye kagomba gukira kandi agakira hanga ati kuko turabona nta mpamvu igikomeye yatuma rwose adakira hanga yego abavuga ko Vavadori Mbogo arimo kwirwaza wabwira iki abavuga ko arimo kwirwaza abavuga ko arimo arirwaza nuko mbo ntabwo yirwaza ahubwo kurwara ararwaye ahubwo uburyo itangazamakuru ryayishyize mu kirere indwara bagaragaje karwaye babishyira mu kirere kirenze urumva aho Dr M yavugaga ati ati Dori Mbogo noneho yasabye ko yarabanje ramuhamagara kuri telefone ati humura sheri ati ndagukunda sheri ati humura ati niba ngombwa transfer turasaba ya Faisal cyangwa se dusabe na transfer yo kujya hanze ariko ibyo urumva ari kagatwiko kadafite ishingiro ka Dr M ka Dr M nta mafaranga icyambere nta mafaranga hari yo kumuvuza yo kumwitaho yaranabwiye aramubwira ati genda ati kandi baguhe baguhe ibitaro baguhe baguhe icyumba cyo kuryama mu cya VIP ubaryama mu cyumba cy'ibihumbi 10 ku munsi wabyumvise icyumba cy'ibihumbi 10 ku munsi rero gishurwa nande nyine n'aba diaspora n'abantu bose uvuga ngo vava Dr. Emma aragira ati mufashe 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 ubona se kuri nka pasteur umukozi w'Imana kandi ureba kure bikwiye ko abantu bafasha Dori Mbogo kugira ngo avurwe mbo giye ku rwanjye ruhande utanga bizana umugisha kuruta guhabwa kandi icyo navuga cyo ufite umutima w'urukundo wo gufasha nafasha uwumva nawe atawufite nabireke kuko biri bavuga ngo mutange munezerewe kandi mudahatwa icyo umuntu abiba nicyo azasarura ariko noneho nibashyira ibintu mu birere habwa ari byo kukuza ibintu ngo bishyire vuga ngo ari Dr. M nafana ba Dori Mbogo barimo barakuririza ibintu barimo barakuririza ibintu yego ni iki wabwira vava aramutse ari iki kiganiro ari mu bitaro vava icyo namubwira iki kiganiro ibyo byose agomba kukibona cyangwa se atoya agateje azakibona namubwira ngo nakomere yihangane ariko kandi ntakuye guhurwaho abakuririza ibintu ngo Faisal ngo kujya mu Buhinde ibyo Dr. M yakoze ntawabyishimiye icyambere kuba yaramushyize mu gicyumba gihenze nabyo ntabwo ari byo kurumva iyo ni yindi nkuru twazumva ejo ngo bitaro bya Kibogora ngo Dori Mbogo yabuze amafaranga yo kwishyura ibitaro kurumva ibihumbi 10 ni VIP ntabwo mituweli iri buhakazo iri buhafate icyo mituweli iri bufateho ni kimwe urumva mituweli yafata ubuvuzi ariko urumva niba agiye no mu cyumba kiri VIP ubwo arafata ni mitiri VIP yego wabyumvise yayindi bandika akajya kugura kuri farumasi ya kana mu bitaro pana mu bitaro bivuze iki rero ibyo bikora umuntu ufite konte ufite aho yayishyize ko ufite konte ufite akantu akavuga ati nta kibazo sinjya kwivanga sinjya mu bishokore pfiyo ngomba kuba hejuru byo ngiyo so ndumva ari ibyo rero ariko hari akavido kasotse ejo kavuga ngo nzabikuza amafaranga banyohereza nzayabikuza ariko igihumbi cy'idolari cyuzuye urumva ubwo urumva Dori Mbogo nawe abantu barimo barohereza akantu azajya kubikuza igihumbi cy'idolari cyuzuye ibyo rero nabyo bibaye ari ukuri koko nkuko tubyumva muri video mu kavideo ntabwo byaba ari byiza pastor uri umubyeyi kandi urakurikirana iyo urebye ukitegereza yego ubona ntuza Dr. M koko akunda vava ntabwo akunda ntabwo amukunda ahubwo ni views amushakaho ni izina ni hiti aramushakaho hiti ntabwo mukunda nk'urukundo rwa fiance rw'umuntu uzaba umugore ku mugabo Dori Mbogo yabifashe biri serious yabifashe serie ariko M we ni technique hiti systeme diro ni diro nta mugabo murimo oya nta mugabo ni umugabo arimo umugabo mu gihe yazabona uwo bazabana by'ukuri koko ariko si umugabo wa Dori Mbogo reka tuve kuri Dori Mbogo tubuvuge ngo Imana imworohereze aze gukira yego ako Dr. M tumukebure
Si byiza gukinisha amaranga mutima y'umuntu. Oya amaranga mutima y'umuntu arahenze. Si byiza gukinisha amaranga mutima y'umuntu. Rero buriya umuntu wese iyo amwinjijemo ibyiringiro ibyizerwa agatangira kukwizera akagukwega mu mutima we mu maraso ye mu mitsi ye ukinjiramo. Hejuru y'amagambo mazima wamubwiye. Inyangingo. So bivuze iki rero? Bivuze ngo biriya nayo ni indwara ubwayo ishobora kwica umuntu. Igihe wamuhemukiye no kurwara yarwara. Yego. Ah reka tuvuge ngo dore imbogo urwara ubukire imana kandi imana ikorohereze. Reka twigire hariya hirya sasa. Habaye amatora yo guhitamo ubereye u Rwanda cyangwa se perezida w'u Rwanda biza kurangira mu bimaze gutangazwa. Ese Saint Paul Kagame atsinze uwitwa Dr. Frank Habineza. Yego. Inshuti yawe ndabizi byose amakuru nayakurikiranye yo ngaho. Ariko hari amagambo uwitwa Ingabire Victoire yatangaje ndetse Ese Saint Paul Kagame aramubwira ati iherezo ryawe rizarangira nabi. Ubwo ni ubujyanama. Mbere na mbere iyo witegereje politique cyangwa se imivugire Ingabire Victoire ku miyoborere y'igihugu cyacu cy'u Rwanda wibona ute? Iyo nitegereje imivugire imimerere yego n'imyitwarire Ingabire Victoire ku miyoborere y'igihugu cyacu cy'u Rwanda cyangajwe imbere na Kijana Afande baba wa taifa eh onorable Musa Fazila avuga ko ari baba wa taifa papa w'igihugu rwose papa w'igihugu urubyiruko nabyo tumenye umubyeyi w'igihugu ariko ni nabyo ni baba wa taifa mu giswahili umubyeyi w'igihugu kuko niwe ureberera abantu abaturage b'igihugu bose ubutaka bw'igihugu imbibi z'igihugu zose itegeko nshinga ribuha uburenganzira ko ari ugomba kuririnda yego n'inteko ishinga amategeko n'urukiko rw'ikirenga hafa hanyuma ariko haba na ministeri y'ubutabera cyo bita kurinda itegeko nshinga yego kandi mategeko uramaje uti iyo mbonye imivugire ya Victoire ariko nawe ngo yaratoye yego ako nago tuzayatoye ngo umutorane ibanga oyo yaba yaratoye wese aremewe yego nyakuha umukandida wa FPL Paul Kagame aremewe Dr. Frank Habineza nawe yari yemewe. Philippe Mahimana yari yemewe. Urumva ntabo yatora FPL ya usibye ko mbona tayitora. Philippe yatora Mahimana yatora ariko na Mahimana ntiyamutoye. Ashobora kuba yaratoye cyangwa za Habineza. Kandi gutora reka baze ashobora no kuba nawe atarana mutoye. Ariko amakuru mfite. Banza wumve. Banza wumve. Mahimana yakanze kugipfunze. Inde? Mahimana. Wakanze kugipfunze. Mahimana Philippe. Yaratoye. Niyitoye yatoye abandi na waratoye. Kugipfunze niho yatoye. Mahimana. Aya, cyo ntabwo ari byo wabikubwira kubeshya. Reka twikomereze. Jewe Ingabire Victoire ni umunyarwanda. Ufite inkomoko y'u Rwanda. Yego. Ubyarwa n'abanyarwanda. Yego. Uvuka mu maraso y'abanyarwanda yego utuye mu Rwanda na ufite uburenganzira ku Rwanda yego ibindi bya politike byajya ku ruhande byaba biri ande horo n'imivugire ye jewe sindi umuyoboke wa Victoire yego ariko mu burenganzira mpabwa n'itegeko nshinga ku munyarwanda wese afite uburenganzira gutanga ibitekerezo mu bimukorerwa atabangamiye rubanda yego we uve kuri telefone ndagukuri cyane ya uri kuri telefone ntabwo turi bugende ndagukurikiye urumva ndagukurikiye cyane Victoire afite uburenganzira bwe afite ishyaka ryiwe ritaremerwa amategeko ritaremerwa kwandikishwa muri RGB Rwanda Governance Board yandika imitwe ya politike n'imiryango itegamiye kuri leta yego buriya n'amadini n'amatoro yose ni muri RGB imitwe ya politike ni muri RGB so urumva rero umutwe wa politike wiwe twumvise ntabwo uremerwa nk'umutwe wa politike ntabwo wigeze wandikwa ntiwemewe ngo wandikwe yego ariko ni umunye politike politike yiwe rero nibwira ko 2015 yigeze gufatwa arafungwa bitewe n'amagambo atari meza yaryanishaga abanyarwanda yari kuzana umuryano mu banyarwanda yavugiye ku gisozi
arabihanirwa nyuma yo kubihanirwa abisabira imbabazi umukuru w'igihugu asaba imbabazi umukuru w'igihugu aramurekura umukuru w'igihugu aramurekura arataha uyu munsi wa none ngira atuye mu murenge wa Remera niba mbi hafauza ntuze mu murenge wa Remera zagishushe pfyongo iyo niba mbyibuka neza niba ari haturane ari hagitura simbizi hanyuma ibindi sinzi ibindi ushaka kumbaza ibyo ari byo icyo uri bumbaze nicyo ndi busubise yego yaravuze ngo his excellency iherezo dije niribi rishobora kuzaba ribi yego nirishobora ariko ntabwo yavuze kari ribi yavuze ko rishobora aho ngaho rero abasesingwe baravuze bati atavuze ngo rishobora kuzaba ryiza akavuga ngo rishobora kuba ribi niki bisiguye niki byerekana kuri Ingabire Victoire icyo bishobora giye nange ndabivuga uko mbyumva ntabwo mbizi cyane n'abanyumva banyumve ukuntu sindi umunye politike wimbitse sindi umunyamategeko ngo mbe nakinjira ngo mu ngingo z'amategeko ngo ibi n'ibi icyo nzi cyo itegeko shinga numvi mu byo numvise mu itegeko shinga natoye rivuga ko umunyarwanda wese afite uburenganzira abanziwe yego icyo ni kimwe kabiri itegeko shinga rivuga ko ikindi nibuka ku itegeko shinga twese tungana ku munyarwanda wese angana na mugenzi we imbere y'amategeko aho nyakubaho yavuze ati iherezo rye rishobora kuzaba ribi ni igihe yagarura imvugo nk'izo yavugiye ku rwibutso kuko iyo umuntu agiye muri gereza ashobora gukatirwa imyaka runaka iherezo rye rikaba iherezo ryo muri gereza akazafungurwa n'iyo mukecuru kukuri atabasha kuva ko agenda ku kabando arimba ngo Kagame Paul ya mbere ya kabando akabando kakazabagereza wabyumvise neza ugasanga kabando ke kabaye gereza kandi mu gihe avuze atari ko rero nange ndi umunyarwanda ndashaka ubuzima nkabyiwe umuntu yego ndi umunyarwanda afite uburenganzira ku Rwanda data n'umunyarwanda mama n'umunyarwanda kazi nange mfite ubwene igihugu bw'u Rwanda ndi umunyarwanda wemererwa n'itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda ukora politiki ariko itabangamiye rubanda nyamwishi biki twari byo yabyemera yego yaramu avuye ibuzimu akagiye umuntu ubu ngubu ari ibuzimu ubu ngubu ari ibuzimu mbo nkurikije ijambo ryavuzwe n'umukuru w'igihugu nuko yabonye ko atari heza ari muri leta itari nziza cyangwa se mu mivugire itari myiza kuko yaravuze ati si wa wundi twigeze gufungura guha imbabazi wabyumvise ariko jyewe ku rwanjye ruhande ndifuza yuko erega ibintu bitangira atari byiza bigasoza bibaye byiza yego wabyumvise neza iyo tubonye ukuntu Green Party yari pa ubu Dr. Frank Habineza urabona ari muri guverinoma ameze neza yari yamamajeje ni ku mwanya wa kandida perezida wa Repubulika nubwo atagize ari kurebya amajwi yagize biriya bice 40 ingahe wabyumvise byinshi biriya bice 50 na bingahe n'ibihumbi birenga 30 ni byinshi birenga 30 ibihumbi birenga nyine 30 byinshi mu Rwanda oya kare kare kwa Philippe biriya bice 40 n'abantu ibihumbi 40 wabyumvise neza yego n'abantu ibihumbi 40 buriya Habineza yarenze stade amahoro arena zirenga 3 arena 3 oya bari stade nyirizina nini ibihumbi 45 reba ntuze ntiyagize ibice 50 na bingahe 53 ibihumbi 53 bari ibihumbi 53 urumva ahubwo mpa imana niwe wagarutse hasi ugeranyije na manda no muri 2018 niba atari 17 yego ariko mpa imana yari yaciye kuri Habineza icyo gihe none ubu Habineza yanyuze kuri mpa imana wabyumvise neza bivuze iki rero bivuze ngo ahubwo haraba muri kuri kandida perezida haraba taratoye Habineza batora Green Party ku depute nushyira mu ijanisha azaba umusenateri uyu mwaka bwo azaba umusenateri sibyo no kuba senateri yaba na ministri ahubwo bazamuha ibidukikije bamuhe green minirema yimwe zo ku mihanda tuzi n'ibiti byose green
So urumva rero hari abantu ubundi urebye amatora y'ubu ngubu yagiye agira gutya nk'urusimbi ubundi peside ryari ishyaka rya kabiri mu gihugu none ubu birangiye peyeri arije ku mwanya wa kabiri ariko si twa peside imera kure ariko peyeri ni ya kera uziko peyeri mu gihe cya jenoside yakorewe abatutsi hoteli yitwa Sherando urayumva Rando wari ndasingwa niwe wanjyayo bakaba musasa wamushiki wabo wese ndakubwiza ukuri ntumva se kuzi gahunda peri ni yakererege irakubera yayoborwaga nanone mu minsi yatambutse n'uwari minisitiri Mitari Prote Mitari w'umunyaruhango w'umunyentongwe muri Gitarama mu karere ka Ruhango bari hanze nawe urumva rero urumva peri nayo urabona ko yazamuye muri manda mu minsi iri imbere izajya kuyobora sena sinzi ukuntu numvise ngo ishyaka ribaye irya kabiri ukuntu bigira kuba ryayobora sena pariyoma pariyoma rero buriya hari ukuntu biza kuhindura imigara PSD iba yayobora pariyoma hanyuma sena muri mu kwa kangahe sena nayo gahunda ahubwo Musafaziri nawe yiyongoye kuri FPL hari ishyaka ryitwa ngwikira ishyaka yewe ryumbaza umuryango FPL PSD PYR ubona green party nawe yaje izo ndizo turimo turabona ku murongo w'ibyigwa na PDI yanuze ya Musafaziri yiyonkoye kuri FP na Filipo yaje inde Filipo mayimana ashaka fite uriya ni umukandida ku gitondo so pastor ibyo bivuze birasobanutse reka tujye ku matora noneho uwitwa Dr. Frank Habineza avuze ko amatora agenze neza uwitwa Filipo avuga agenze neza kandi yakiye byavuyemo yego amatora wayabonye ute uca twabaye nk'imusanzu batanze amandazi n'icyayi like nk'umukozi w'Imana abatanze amandazi n'icyayi ni bande bande nyine imusanzu waratoraga FPL PYR PSD Green Party iki ni akagari ka Rwebeye erega icyama kirakize icyama kirakize ndibaza kuri wowe kubonye amatora yagenze uribuka dusubira 2017 oya amatora yagenze neza muri rusange amatora yagenze neza niba aribyo turiho yagenze neza mbaza ibindi hubaaikintu kuvuga mbere hazaga indorerezi cyane indorerezi mu matora uruzana natashye zarashimye indorerezi zaratashye zarashimye zaravuze ati twabera u Rwanda rutweretse amatora isense yaravuze ngo muvuge ko natowe 95% biramaze ahubwo ntabwo ari 95 ni 99 n'ibice 15 ubungubu so demokarasi ya Rwanda uko abanyamahanga bayibona 99 ubwo wazumvise miliyoni nyinshi cyane banze urebe ku munsi wa mbere biyamamaza hera Musanze FPL uko yari imeze umuryango uhita ufata Frank Habineza uko yari ameze mu murenge wa Jabana uhita ufata Philippe Mpayimana uko yari ameze mu karere ka Kirehe ahantu haje abantu babiri b'abakecuru baje kwinywera ikigage mu gasantere nyuma yaho haje kwiyongeraho abandi bake cyane urumva ariko noneho fata umubare wa Musanze wongere bukeye bwaho ugira urubavu wongere ugaruke ujye Ngororero wongere urebe Muhanga wongere ugaruke urebe Nyamirambo wongere urebe Huye wongere urebe Nyamagabe wongere urebe Rusizi wongere urebe Nyamasheke ariko se wowe gahanga rero ufunika hacim haka gahanga umukandida umwe wenyine yaza kugira abakiri abantu ze bigahanga Habineza Frank iyo aza kugira abantu bigahanga ariko se ubona yabagira ariko igahanga nawe ahageze nanone yabonye abantu benshi Habineza ageze igahanga Habineza ni muzima avuye Bugesera ahantu bita mu murenge wa Juru Kabukuba ku isoko rya Kabukuba niho yamamarisha Habineza ni sawa cyane igahanga Habineza shabantu barakubisa oya Habineza ni muzima ahubwo ndibaza ariko uri yawe urawe wundi nyine uri yawe Mpayimana Mpayimana se nubundi ni umukozi wa leta yasakura muri mu yashyizwe n'abaguverinoma bava mu Faransa ari mwarimu yigishaga mu Faransa ari mwarimu ahamagarwa nuvuga ngo yagiye kuri yellow paper ku rupapuro rw'umuhondo ari mu Faransa hey mbona uzazijyaho nawe uzazijyaho aya wowe buretse gato hari umuntu uzaza gushinga RGB urampa bare njamibona hari umuntu uzaza guhara we aya madini mu Rwanda yawe wavuze ibindi cyakoza kugenda amaso ntera y'amaso ntera y'ijisho ntera y'ijisho ntera y'ijisho aho gahunda kwa hello
Ayo pastor ayisha cyane. Eh. Ah bikimana kuba utuye inyamata. Akubumvugira umurenge kubera iki? Umugi bugesera. Niba narimbutse sensige ntuye muri ririma. Niba ntuye ririma cyangwa ntuye kuri. Niba ntuye kuri wa cyangwa se musenyi cyangwa juru cyangwa mwogo cyangwa ntarama cyangwa shara cyangwa nzira cyangwa ngeruka cyangwa kamabuye. Hamwe muri aho nga iyo yose ni cyangwa umurenge wa rweru cyangwa gashora. Wabaye gitifu cyangwa. Ukuvuga mu pastor. Ubundi bugesera igizwe n'imirenge 10. Ubundi bugesera na Gasabo. Ni uturetunga Ura utanteranya na mutabazi unyobora mu kare ka Bugesera. Eh. Ah, hizo se sport Kagame yagabiye inka abahanzi batuye muri Bugesera. Imvuga ivugwa nari nicaye aho muri tribune y'icyubahiro. Nari impicaye. Kuruhuha ngo hayisari. Aho bita kindama. Ngo nari nicaye. Byarabaye. Nje kuri Max TV. Uraza kureba ya Max yasanze aho nari indi. Akasi episode. Eh, kasi episode. Eh, uzamubaze na Sabe. Sabe wa isimbi TV. Yabazaga umugabo ufite ubumuga bwo kugendera mu kagare. Umugabo yaranyicaye ku ntebe y'imbere nanjye nkuriki. Sabe yamubazaga turebana na mupepeye gutya na warampepera. Shemba arimo ara kamera. Yego. Urumva? Mukunda kubura Shemba rero. Musozi gahanga cita. Ndi kuri cita magic cita yaramfotoye. Aho nari nicaye muri tribune y'icyubahiro. So ndavuga nti none serasabye umusaza aravuga ngo imvugo ni iki? Niyo ngiro. Arabikora. Eh, yavuze ati twebwe twabatanze kubona akantu. Eh, kutwari kuruhuka. Kubanya Bugesera. Kuba Noresera sabye. Hize gisense akabikora. Bivuze iki? Niki byongereye kubatorage mutuye mu karere ka Bugesera. Nuko inka zahawe abanyakarumuna gusa babahanzi kandi yaravuze ngo azatubwira abanyabugesera. Ntabwo rero bivuze ko turi abanyabugesera twese. Ni karumuna na akagari ka karumuna. Nakagari ka Kanzenze umudugudu wa Karumuna. Ntabwo hafashwe Karumuna ngo hafatwe abandi Nyamata ngo hagira abandi bo kuruhuha aho byavugiwe hagira n'abandi bo kurwera aho byavugiwe abandi bo muri juru kuko yari Bugesera. Yavuze atabanyabugesera. None se yavuze atabanyabugesera natwe nimumara kuruhuka muzatwibuke mu tutambagize mu nyambo. Ati tuzabati wamvugi abantanze kuvuga ati tuzabikora wabyuvise neza. Yego. So urumva rero icyo giye byaha nuvuga ngo hagabiwe abanyakarumuna bahanze wo mukarumuna ariko si bose. Iyo Pastor Claude bamuha ijambo kiragiye niki ari ubwira umukuru w'igihugu? Umukuru w'igihugu nari kumubwira yuko azato ibyo bizabera muri stade ko yaza muri stade ya Nyamata. Si amahoro ko namwe muri kunda mugakabya. Oya nyine urumva Bugesera dufite stade. Ako ntabwo stade ya kare ka Bugesera. Mukikunde. Stade ya kare ka Bugesera. Ako nimukikunde. Urumva nari kuvuga nti nyakubahwa cyamani n'umuryango. Sinifuza ko abanyakarumuna arimo bazagabirwa bonyine. Ahubwo mu banyabugesera twese hazatoranwemo buri murenge hazagenda hatoranwamo abantu. Mukabiri. Pastor Claude Sarongo. Ndiwa Pastor Claude. Sarongo Noresi ndi yagiti Noresi Crema Tom Croze adese bazabonini nabo ngabo nkabandise urumva na Sarongo mwabuze inkana mwamubikwiriye urumva nyine urumva ishalo cyayo ntimwivuga iki Noresi arivuga arashaka uko kutivuga ni mikoro nange bamwe mikoro nari kuvuga iki nari kugira icyo mvuga uruvuga iki rero banza umva sha bakiriye ntuze uyu munyamakuru Give Uwayo niwe ari waje musa yego arangira avuga ati hano hari umuntu w'umwimukira wimukiye muri Bugesera ufite icyo ashaka kuba yatubwira akavuga ku banyabugesera akababwira nyakubahwa cyamani abahereje mikoro apashije mikoro Noresi wabyumvise neza uko byageze nta buri muntu wese nta utabasha kugerayo ahubwo biterwa n'ukugezayo wari ya iki nawe wagerayo bo sa de pas na sauce bizaterwa ni miso bizaterwa ni impamvu paro français monsieur so uri hari umuntu azaturuka ikigali yerekeza Bugesera mvuga nti hari ijambo shaka kukubwiranya kwa mukuru w'igihugu city uni nyemerera city urayizi bari abana bari bari beza cyane abakobwa b'ikigali ngo basare city abaki abakobwa b'ikigali basare city basare basore muri city iremewe pe city ireme ngabafande muri city y'ukuntu bateye nguru umukobwa w'ikigali ntibakunde aya ni Kagame captain uriya musore musi yakoze ubuka akabukorera ikigali bantumire batanu bire nzashaka nzajya nyakubahwa fande captain mo captain ariko
muri imanda y'imyaka 5 y'umusaza ndabona azasimbuka irakarimwe kamukindi akabu irindira bego umusaro uteye neza ni mwiza cyane none kintu nkumukundira bicisha bugufi pastor arare umva kandi kujya ngo yivumuntu agira gutya acisha yicisha bugufi biri yabavuga ngo uburere buruta uvuke afite ubuvuke afite n'uburere afite n'ubumenyi bego umusore wiyoroshya eh cyane bikomeye so pastor muri mana tujye kujyamo ya His Excellency Paul Kagame ku madini niki mwamusaba ufite urusengero ufite deni ukuriye yego uyu numupasteri umukozi w'Imana niki mwamusaba gute twebwe ya madini aricyo tubura dushaka kugira ngo kize ku madini nkatwe cyangwa se ake dushaka kugira twiyongereho icyo twamusaba icyambere ndasaba minaroke na RGB babanze baduciru tujagari icyo ndi busabe minaroke abanyarwanda baravuga ngo nta rugo wabyumvise yego yego hari umuhungu yambaye inkweto ya danger yakasa mutwe bamwita breze aja breze ukora hagana urumva ni kuri N kuva TV N kuva breze rero buretse mu kanya ndaje nakujya urumva eh bivuze iki rero icyo twasaba hari amatorero afite ubuzima gatozi yego yitwa kari insengero zarangiza zigakodesha abandi badafite ibyangombwa abo bakazana abantu butugare bababeshya ngo bafite umumuga yego barangiza bagakorera ibitendo bibi mu nsengero wabyumvise neza bene abo ngabo rero RGB minaroke niyo baba bafite mu biganza mu nshingano niyo baba bafite nka pastor Claude uramutsuye na Excellency Paul Kagame niki wamubwira niki wamusaba icyo namusaba nakimubwira ariko twabona nyo munsi sohora umushinga wanje hazigira undu uzakimusaba bari buhure basa nkuru sengero rungana nka rwakiriza gatolika ngo hirya none se wowe icyo tumva ni igiki so uriyoze guhagara ku gatuti ku ruhuha nk'umuntu wari wicaye muri tribune hafi yaho yicaye yabona byari kuba ari amateka ijambo rimwe wavuga kuri Bertrand umukwe wacu Bertrand ndengeye ingoma ndetse na Ange Kagame nirishye navuga ngo Bertrand yashatse neza kandi ashaka umukobwa ashaka umugore ushoboye umukobwa ushoboye uwo ni umudamu uza ubwenge ufite ubumenyi uvuka mu rugo rwiza mu nzu y'ibitabo so Bertrand rero nawe aritonda ariyoroshya ubona ko ari umuntu mwiza cyane kandi maga nta kintu narenzaho rero kuko iki kigano sinzi kari bukibone ngo azampamagara mituro azakire nakibona zampamagara musange kuri Benin Apotre Mutabazi Apotre Mutabazi inde Mutabazi Apotre inde Apotre Mutabazi kabarira Maurice subiramo numve ntabwo nabyumvise Apotre Mutabazi kabarira Maurice kabarira Maurice mwene kabarira ibyumbi gicumbi yego yego yavuze ko batanze bombo ariko sibyo ngibyo yavuze ko batanze bombo bande bazitanze bari kwiyamba ari gutora batanga bombo gicumbi eh sibyo yenca ujya tuvuge yavuze amagambo akomeye kuri yakuye kwa bamuhe bombo biyamamaza we yari yamamaje se ubwo yakwiyamamaza eh yakwiyamamaza eh wera iki bose yangana ba Philippe bavuye iburayi na ba Frank bavuye za Suede ariko uziko buriya mutabaza ashobora kwiyamamaza akabona amajwi aruta ya Philippe eh ya aruta bitewe n'impamvu ariko ikibazo ngo twakwibaza ngo bitewe n'impamvu yabona amajwi cyangwa se ibyangombwa bituma yiyamamaza kubura inyangamugayo ubwo ribu yasuzuma niba mutabaza ari inyangamugayo niba dosiye y'ikinyita yarageze muri systeme ya RIB nawe umugome akagarutse agaki akantu k'ikinyinyi kaje gute nabare byagiye arabyivugira ariko uyanditse n'igitabo na kinyi yayishyiramo ko yirukanwe se yewe urumva mutabaza afite igitabo yanditse kuri Paul Kagame asimburwa na Paul Kagame urakizi cyangwa ntabukizi nakizi cyane nakinyi ya rero yanditsemo muri icyo gitabo navuga nti hari amagambo yatangaje kuri Ingabire Victoire akomeye cyane avuga ngo iki yaravuze ati Ingabire Victoire ameze nk'umusazi laki yamusaberaga ko yasubizwa he imageragere ko yasubizwa imageragere avuga ko ibikorwa avuga akora nako Prito namagambo avuga atari meza ku mukuru w'igihugu ameze nk'umuntu wasubiye muri cyagihe Ingabire Victoire atagaza amagambo
atari meza kutse rwa Yesuzi. Numvi hari naho numvise yavuze ngo aho kugira ngo amagambo ngo aho kugira ngo hafungwe kazungu hafungwe Victoire. Yewe data. Yarabivuze ntiyabivuze. Yarabivuze. Kandi yabivuye kuri channel y'umuntu icano yacu. Rero buriya nge ntabwo ndi mutabazi. Simvuga nka mutabazi, sinsubiza nka mutabazi, sindeshya na mutabazi, sinsa na mutabazi, sintekereza nka mutabazi. Muri muntu wese atekereza ibye uzamubwire ngo waba wibuka ibyo munsi Gesera yavugiye kukabaya akaba arimo arabizira uyu munsi ese umutege iminsi nawe iki uyu mutege iminsi banza wumve reka no mbaze igihe mbaze nkubwire abanyamakuru ndabazi yego murabika cyane rwose sindi umunye politike ariko nshobora kuvuga ibintu nshingiye wabyumvise neza ndakuba cyane wabyumvise neza cyane umunyarwanda yabyaye umwana mhm amwita izina yego wabyumvise neza ndakuba cyane pasi yamwise vuguziga iryo jambo waryumvise vuga uziga umunyarwanda yabyaye umwana amwita nde vuga uziga vuguziga iyo umuntu afite amagambo mhm arayishobora kubika ukayaheza mu mutima wawe yego ukirinda kuyarenza umunwa wawe mm wabyumvise neza yego Victoire ni umunye politiki mhm hiri gutungure ko mu gitondo ashobora kugira gutya kandi kiranye kwa president wa republika akabwira ati nyakubahwa nacumuye ku mana nshumura no kuri mwebwe nyakubaha mukuru w'igihugu basabye imbabazi wabyumvise neza cyane Ntiyamubabarira president ababarira ugasanga mugize ministry mhm wabyumvise neza ehe ugasanga mugize ministry ugasanga mugize umusenateri ugasanga mugize ikintu runaka umuyobozi runaka rero twebwe baca umugani mu kiyarwanda ngo oya reka mwihoreye umugani oya yenda basa uce banza wumve twese banza wumve leta yu turi muri leta y'ubumwe bw'abanyarwanda cyane rwose leta y'ubumwe bw'abanyarwanda ntireba umugufi ntireba umuremure ntireba inzobe ntireba igikara ntireba inzobe ntireba uwirabura ahubwo ireba ukora iby'igihugu cyishimira ukora iby'itegeko rishima uwo nguwo ni umunyarwanda utabangamiye abandi banyarwanda kugira ngo urwanda hejuru urwanda ruri mu kirere yo urwanda hasi hejuru rurayoboye ruyoboye mu gihugu rukayobora n'amahanga Afrika n'Iburayi rutanga umutekano hirya no hino ku isi yose bivuze iki rero twe kujya tuba banyirakazi iteriyemo twebwe ku magambo y'abanyepolitike baba bavuze wabyumvise neza icyakoze wavuga ndaje n'uko shaje naza ministeri y'ingabo nkayibwira ntari ko rero nubwo mu myakanye afite nanyira shaka gutabara urwanda wabyumvise wate wowe washobora gutera imbunda tetuvyesha nabyiga haye watera tuye nabyiga wabyumvise nta muntu utava ibuzimu ngagi bumu yego mutabazi rero nawe haraho yahoze ariko yavuyeyo ubu ni muzima ijambo vuze rwumvikana ndahyumva cyane mutabazi uramuzi wo muri covid nje muzi ikinyinja muri covid nta buzimu mutabazi nawe ndamuzi yambara ibibaro by'abasilamu Mutabazi kuri bani yahe wabumuzi afite akabenzi keza cyane mutabazi kuri bani yahura muzi cyane kuri bani yahuzi mutabazi cyangwa ntabwo muzi nje muzi dukorana ibiganiro aza yambaye neza ari muri benzi ya fresh ubona ko ari umugabo nyine uteye ubwoba w'icyubahiro cyatari kumvugo za mutabazi na banyahe na leta y'u Rwanda wabuzizi cyangwa ntazose ahubwo zimyibutseho gakeye kumvugo za mutabazi muri covid kuri pm Dr. Ngirente Edouard impapuro z'umuhondo zisohoka wabuze uko yavugaga cyangwa ntabwo ubizi nziza kuri bamporo iki gusa mbo umubwire uti mutabazi uko umuriro we wazimye muri icyo gihe n'uwavi Victoire ushobora kuzaza yewe akarimba kavuga ngo uri umwana mubiye iki mubi gutese uri umwana mubi leta y'u Rwanda banza wumve se u Rwanda rushishikariza buri munyarwanda wese gutaha mu gihugu cye u Rwanda rwaciye ubuhunzi wabyumvise
ikindi akamaze nkubwire umwana harya bagosora yabaye umwere byagenze bite ame jambye dufashe kubiye umwerera reka tugire dutya umwana w'umujenosideri nawe ni umujenosideri oya oya ntagara umujenosideri kereka bigiyemo yego ngurugero rwa bugufi ntawe nguka pacifique si general muri Congo numva ngo ni general mu mashyaka ntarwanya leta y'u Rwanda cyane abana be nibari hari mu Rwanda harimo n'abatashye rwose avuga ibintu byiza imutobo buretse mu jambo rikomeye buretse banze nkubwira umwe mu bana ba ntawe nguka pacifique ari muri stade yavugiye ijambo nyakubahwa president wa republika aravuga ati nyakubahwa president wa republika birabatungura ni mvuga ndi umwana wa general ntawe nguka pacifique uri muri FDLR urwanya leta y'u Rwanda uri mu mashyamba ati ndashimira leta y'u Rwanda twarize mushiki wanjye yigamo niba ari mu Bushinwa niba ari hehe ati kandi yigishijwe na leta y'u Rwanda ntabwo mwitegereje ko turi abana ba ntawe nguka pacifique ahubwo mwaduhaye uburezi muduha uburere muduha amashuri meza nk'abana b'u Rwanda mutitaye ko turi abana ba ntawe nguka pacifique wabyumvise neza cyane mutabazi rero yitiranye ingabire Victoire na nyina wamubyaye cyakoze niba nyina wa Victoire yarakoze genocide yakorewe abatutsi aho byaba biri mu kibazo ariko niba nyina koko nkuko nabyumvise ngo mu bitaro bya Butamwa muri Centre de Santé ya Butamwa ubwo ni muri Mageragere uyu munsi wa none ni mu murenge wa Mageragere niba nyina yarakoze genocide yakorewe abatutsi icyo gihe Victoire akaba atarakoze genocide yakorewe abatutsi ntabwo bafatwa kimwe yego icyaha ni gatozi ku munyarwanda n'itegeko shinga niko rivuga no muri penal code niko bavuga kuko ukoze icyaha wowe nkawe piyunika ntabwo bajya gufata songo wakoze icyaha wabyumvise neza cyane ntabwo bajya gufata songo piyunika yakoze icyaha twamubuze turagushaka oya ntabwo ari byo bivuze iki rero urumva bivuze iki rero ibyo turabihera inde yakatuwe bagusura kati imyaka 35 abijwe ibyaha bya genocide yakorewe abatutsi avuye muri gereza y'Imari yaguye muri gereza y'Imari okay yari yakatiwe imyaka 35 ariko nibivuze ko abana babagosora ari abajenosideri yego wabyumvise neza ndagira ngo aha hantu abantu tujye tuvuga ibintu tujye tuvuga tunaziga kuko bitari ibyo twaba dushaka kuryanisha abanyarwanda kandi atari byo yego icyo kintu wacyumvise neza cyumva cyane pastor genda avuga nkanjye ijambo nzasubiramo igihe kizaza itegeko shinga riravuga ngo buri munyarwanda wese afite uburenganzira kubimukorerwa afite uburenganzira butanga igitekerezo ariko atabangamiye umudendezo wa rubanda wabyumvise rero kurwanjye ruhande ntabwo bivuze ko ngabire Victoire nyina niba yarakoze genocide yakorewe abatutsi n'urugero ariko simbizi yego bivuze ko ngabire yakoze genocide cyane icyakoze yageze ku gisozi niba aribwo yaragituruka hanze mu mahanga afata imvugo arazivangavanga zitajyanye n'inyito y'itegeko shinga yarabifatiwe arabifungirwa arabihanirwa asaba imbabazi nyakubaho umukuru w'igihugu cy'u Rwanda Paul Kagame aramubabarira asohoka hanze ubu rero icyo nasaba Victoire ni ugushaka imvugo inyito zijyanye n'itegeko shinga inyito zijyanye n'amategeko aha n'ibyaha mu Rwanda hanyuma akavuga ati ibi bintu bigize icyaha ibi ntibigize icyaha ibi n'ibitekerezo bizima ibi birapfuye numva ari byo ginasaba Victoire pasta kamushimire nshi bandi gukurikira ngo ku ikaze TV Rwanda ndetse na gatatu turashoje ikiganiro ndagishoje njye oya ndabyanze cyewe ntabwo turasoze nge ndagisoje none se ubwo wombwe warukimbira mutabazi ambwire mutabazi ntarasoze bya mutabazi yavuze urumva none se aho rero niho wazana watera ikibazo hagati yange na mutabazi bati byavuzwe gutya oya sobanura mutabazi yavuze iki buretse mutabazi yavuze iki kirenze kuri Victoire yavuze ko ashobora kuba umujenosideri yavuze ko ashobora kuba umujenosideri ko ingabire ari umujenosideri yego gute se uzi kumva ikiganiro birimo gute se
umuntu amubwiye ngo kubita kanaka yahita mukubita oye none sewe kuki atekereza ko abandi urabyumva neza mutabazi kuki ariko uzi mutabazi wa muri covid wowe ndamubona imbabazi zagendereye mutabazi kiriya gihe zikamugeraho nizo twohereje kuri inkabye vyitwari kogeye sindi bumucira hite simutebera hitaka simucira hiteka imana yo mwijuru isoma imitima ikayireba ikayimenya iba ari isoma umutima vyitwari pastor niba udafite ikibazo mutabazi kabusoreza hanga nta kibazo nda udafite ikibazo mutabazi ni inshuti yanjye niba njye ndahazi nakubonye ntumbonye banza wumve se banza wumve se banza urege amatwubanza unyumve neza banza urege amatwubanza unyumve neza nabanye bakuru mujye mugerageza kunga abanyarwanda no guhuza abanyarwanda nimukaryanisha abanyarwanda ariko mutabazi ugaragara ufite ikibazo inde se tugifite ye nta kibazo ngirane na mutabazi banza wumve banza wumve nta kibazo ngirane na mutabazi n'inshuti yanjye mutabazi afite uburenganzira buvuga ibye nanjye nkavuga ibyanjye ngo muri inshuti bimeze gutya banza wumve se nyine ntabwo naza ngo uvuge ngo vyitware ni umujenosideri ntabwo akora jenoside nari impari kandi leta y'u Rwanda iramureba no mu byaha yafungiye hari harimo kubiba urwango rujyanisha abanyarwanda rwerekeje ariko yakabari n'ibyaha uyu munsi wa none rero ibi iramureba polisi iramureba inzego z'iperereza ziramureba ntabwo njyewe navuga ngo vyitware ni umujenosideri kubera ko aramutse ari we ntabwo yakabaye akiri hanze wabyumvise neza yego aramutse ari umujenosideri bigaragarira amategeko yego ntabwo vyitware yaba ari hanze kuko perezida yaravuze ngo umuntu nkuri uramureka akavuga wabyumvise neza vyitware abavuga ibinyuranye n'amahame ya leta y'u Rwanda icyo nayo yitwa imbarutsa demokarasi uriya nawe buriya buriya ni yo rinye editoriyali yahisemo buri muntu wese ahitamo ibye ariko kandi bimufitiye akamaro agafaransa ukavuga neza inye agafaransa ukavuga neza rinye editoriyali rinye editoriyali nakongezwa akavuga urumva neza njyewe ndifuza ko abanyarwanda twese twitwa ndi umunyarwanda ntabwo twitwa abanyarwanda ngo vyitware yitwa umunyamahanga nawe ni umunyarwanda ahubwo icyo musaba nkanjye ntabwo mvuga ngo icyo tumusaba reka njye nkimwisabire nka pastor ndamusaba ko hari uwakorera utari umunyarwanda ese akorera abanyarwanda araharanira politiki y'abanyarwanda cyangwa araharanira politiki y'u Rwanda cyangwa n'iy'abanyamahanga niba aharanira politiki y'abanyamahanga nagenda akorana n'abanyamahanga niba aharanira politiki y'abanyarwanda yubaka igihugu izana iterambere mu Rwanda abantu bose bakibonamo muri politiki yubaka abanyarwanda umutekano mwiza iterambere ryiza imibereho myiza buri kintu cyose kigenda neza mu Rwanda najye muri uwo mujyo negere Frank Habineza ashobora kuba ari n'inshuti ye wabyumvise neza yegere Dr Frank Habineza inama amuganize ave inyuma ya ntagandabere nari ariko umuntu wabuze ubushaka umuntu w'umugabo muzima nka ntagandabere nari utagira umugore ahubwo uriya no kudemana atadema urumva ahubwo se ku ngingo bishoboka ninabanza mbere nari se gubyori reka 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 uriya ni umunyamayaga n'umunyarwango ndamunsi gubyori ntabwo bikunda ubaje sadate bere nari yakubwira n'uwi wapi munyakazi sadate buriya yakubwira ntagandabere sisiteme ziri tekinike wapi banza wumve se umuntu w'umugabo muzima utaganira n'umugore utagira umugore ngo baganire utabaza sheribwe waramutse ute sherumeze ute madamu amakuru niyo umugore yaba amufite ari imahanga ariko afite umudamu Bernard rero ntabwo yaba umujyanama wa Vigitwari ngo bizavemo ahubwo reka mwereke ikintu ubaze Frank Habineza ubaze uti politike nyakina ikine nte muri iki kibuga Frank Habineza azakugira inama nawe umunsi umuzisanga mu nteko nk'uko Mukabunda nayirimo nk'uko Frank ayirimo abo bose nkuko n'abandi bayirimo na Evode yirimo na Evode yirimo ni very good akira nkuko Evode Uwizeyimana yabaye minister of state yabaye senateri urabyumva neza nawe yavugaga u Rwanda ntiyaruvugaga neza ariko uyu munsi yaragarutse rero mbwire mutabazi nka potere mutabazi ntakwiye gutema itaka kuri Vigitwari ahubwo akwiye gutema itaka rya shitani akavuga ngo shitani itsindwa kuri Vigitwari rwanda beza abategarugori beza ejo azahanagurweho ubusembwa aziyamamaza w'umudepite cyangwa umukuru w'igihugu azamugira icyizere bitewe n'uburyo yamusuzumye yamurebye iperereza rifite icyo rizavuga ku mukuru w'igihugu na Vigitwari ariko umukuru w'igihugu ni umubyeyi yitwa Rugabisha Birenge
yitwa budatega amatwa abansi urumva ntabwo perezida wacu ntabwo ari bambwiye ukamubwira azatuma abandi barebe atume n'abandi barebe nabo udatekereza ko bakureba bazakureba hanyuma Siporo Kagame n'umubyeyi w'igihugu n'umubyeyi w'abanyarwanda bose rero igihugu kigira perezida umwe ntikigira abaperezida babiri yego ijambo ryanjye wari ryumvise igihugu kigira perezida umwe ntikigira abaperezida babiri ushaka kuza perezida rero ushaka kwitwa undi perezida rero muri iki gihugu ategereze imana rwose navuga ngo we land good bazamuyoboke ayobore ariko kuri uyu munsi mvugire we land good Wabyumvise neza duca bugufi agaryo tujye kuri kuru itegeko shinga iyo tujye kuri kuru ibihetu yandi mategeko iryo rero iyo rivuze twese turanyenyekeye sote tunanyenyekeye cin rero navuga ngo twese twubaha itegeko shinga n'andi mategeko twubaha ubuyobozi bw'igihugu cyacu bwatowe n'abanyarwanda hanyuma uwumva ashaka kuba perezida hasategereze manda nirangira imyaka 5 ategereze inyuma y'imyaka 5 imyaka 5 irimo irarangira bavuze batse cyo mu mategeko abashaka kwiyamamaza ku rwego rw'igihugu abakandida bafite abaki bose abantu nabo mwese n'abandi na Victoire nawe icyo gihe nabyemererwa n'urukiko niba niba bwaramuhanaguweho rwose nawe yemerewe kireye umunyarwanda kazi kandi nibwira yuko iyo umuntu avuga ibintu bizima abanyarwanda baramukurikirana rero ubiri byiza asaguye kuye zikazazamuka zikaba imbuto zikwira abanyarwanda bakavuga bati wa mugore wa mutegarugori burya asigaye afite imbuto nziza cyane wabyumvise neza yewe rero ntabwo nafatika kago ni mutegereho ahubwo navuga ngo imana yo mu ijuru iyasanze Sawuli ikamubwira ngo Sawuli ndenganyiriza iki yicaga abakristo wabyumvise neza Sawuli ndenganyiriza iki Sawuli ngo urinde mwami nkakuramya Sawuli yesu ati ndi Yesu Kristo uhora urenganya ubu rero niwe ntumye kwa Victoire amusange n'abamuyobotse bose hanyuma uwiteka azihesha icyubahiro muri iki gihugu cyacu kuko dufite umutekano tubaho neza iterambere turabifite imibereho myiza turayifite buri kimwe cyose dufite iterambere dufite umutekano dufite imibereho dufite ubutabera bw'u Rwanda ni ntayegayezwa hanyuma rero tuvuge tuti bwana Apostle Mutabazi nawe wibuke cya gihe wibuka aho wavuye ukagwa hanyuma usubire ku isoko twembi twese nanjye sinisize aho kumwibutsa ibintu bya kera ntago ari so banza oya wibuka bibiliya ivuga ngo wibuka aho wavuye ukagwa wabyumvise neza bibiliya niki ukora mu gisebe wibuka aho wavuye ukagwa nanjye nibuka aho navuye nkagwa aho navuye aho naguye aho navuye nkagwa nanjye naraguye yego ariko ndongera ndabyuka twese tubyuke dukorera umwami witwa Kristo Yesu hanyuma kuko nawe ushobora kuba ntawa bibiliya iravuga ngo ntawaba umusirikare mu bya Kristo ngo narangiza yivange mu byubu bugingo wabyumvise neza kuba umunye politike uri mu Kristo ubibujijwe uri pastor ntibujijwe biremewe Daniel yabayewe Yosefu yabayewe ba Yeremiya bo bose ba Ezekiel bose bari bo naruka bari yari dokteri abo bose bari bo ariko kandi ivugo twavuga izo ngizo ubwazo zigomba kutugira kutubwira turi bande turavahe turajya so rero ndifuriza buri muntu wese amahoro insinzi y'abanyarwanda twese yatugezemo Paul Kagame wacu twaramubonye kandi akomeza tuyobore kugeza igihe we navuga ati kandidatire yanjye ndore mbahaye kanaka niwe ntangiye kandidatire uzakaba nifuza njyewe nakahe waduha nk'umuti tukawuvuguta yego tukawumuha akawumusoka 40 eh agasubira ku myaka 40 uwo muti ntanu mwawumbonera uwo muti ariko rero iyo umurebye
arismati ku bintu byose ubonye cyaje bazo na ayayayaye eskerengaza manukira avuga arismati ku bintu byose kandi ikindi nkubwire ushimire ikintu cyitwa CTU ushimire igisirikare cy'u Rwanda igipolisi cy'u Rwanda inzego z'umutekano z'u Rwanda ebantu ikibazo cya CTU ni kimwe abakobwa batwanze abakobwa babanze pe bavuze yuko CTU ari bo bogire bebe wowe ufite umugore ntago yimenye ariko upu bose ngo bashaka CTU nyine urumva urwego bakora mu bwarwo dorabasa wowe wirwa ku muhanda utega ubumoto CTU igenda muri Vigo CTU igenda muri JP hanyuma none se wowe urumva urinde wowe bega basore beza pasta corona ni beza nyine ni inkoroko ere umuntu wese ibyiza ibyiza birahenda bega ibisore bega birahenda baza uvuze ibyishimo birahenda ibyiza birahenda bari abamanutse mu mitaka bavuye mu ndege babanukira mu mitaka bari abamanutse mu mazi mu kivu hari bahoga nk'ubusa ariko wowe no koga nyabugogo ntiwayamba urazana cyanagunze baza uvuze nyabugogo njewe we acha barza nambara shikara mwe ngwa ngwa kubgayo wowe kuyoga byaguhenda jewe tuzagende hariya kugite kunuze tuzagende muri yanza hariya bajya babatiriza hanyuma ndebe byivuza kucisha mu gihe ngiye ndi retired private ibyo birakureba by none kigano cyawe gisose okay nitwa P Onika Suez nkisi hambaga katoro katavuga ari insoza bashoje pizi imana amahoro ya buri muntu wese yo boy yo danu amahoro y'imana bari namwe amen murakoze cyane.